Ikindi nahamaze amezi 10 ariko ayo mezi nahamaze nta contract mfite. Uri muri probation. Nari mfite ya 3 irarangira. Mora ndarindwe. Ese ngende umuntu uciritse kurya mara amezi arindwe. Ntabwo bari babiza bazi njye mbivuga nyine nkivugira. Ariko none ibigo buri aba boss abamenye ni boss bazira abantu bizera donc babandi baba buri munsi gusaba umuntu ngo nengo ko necara ngo nushinzwe ngo administration bara nibo babino bica ibintu byose. Niba nabo batuma nabakozi babacika abakozi bazima babacika. Rero uri umuntu uhamagaye ambira ngo kukindi kogeza ngiye nyine. Ndabemera sana musabye imana Emmanuel ati Saddam kuri kogeza wenyine. Ikibazo cyose ni kiye wowe ushinzwe abakozi bisango wowe. Gabona nagaruzi panga bro. Kubahana muri 2024 ariko abantu urure akantu bafashe muri match 50 nogeje ureba akantu bafashe mu konyine ureba ibaze ko ari akantu bakagejeje kwa